ugasanga amahirwe iterambere birimo kugenda bigusanga aho kugira ngo wowe ubyirukangeho kuko Imana igiye gukora ikoresha abantu yakora igakoresha ibintu yaremye bundi ukabona ukuboko kw'Imana igihe uzabona ufunguye iduka hariya ukabona urimo gucuruza birimo kugenda undi we ntibirimo kugenda we bitagenda jya wibaza atariko kubera iki turi ku isoko rimwe uyu akaba afite ibicuruzwa nk'ibyanjye akaba ari uri gucuruza bimeze bite mwanaranguriye hamwe munagurisha iri ikindi nuko uzanagerageza no kugabanya ntabwo bazakugurira ahubwo rigombye ibintu byawe hamagara bazatoha nkubwire ibanga hari n'uburyo umuntu aba araho ngaho ukagira ngo nta mutwe cyase ntabwo nkubwo gutekereza afite ari umuntu uraho wibereye nk'ikidebire nk'umuntu uraho mu gicuku kugira ngo utekereze no kubavuga atari kuwagera ku muhanda cyangwa wajya gushaka kanaka byanze rero ahangaha buri ikintu kizakubwira ko ibintu byatangiye guhinduka kuri wowe igihe uryamye cyangwa se igihe ushobora kuba uri wawe ushobora gutekereza atari ko kuma nk'igitekerezo kiraje atari ko wakora uyu mushinga cyangwa se uwavugisha kanaka cyangwa se wajya gusura kanaka utangira kumva muri wowe hari imbaraga zikurimo zigukoresha ziguha igitekerezo nicyo kikubwira rero ko kuri wowe ubuzima bwawe bwahindutse muraho neza abakunzi babazatwa TV kongeye kubasuhuza aka nakanya tubagezaho ibiganiro by'ubuvuzi gakondo turabakunda cyane rero wowe utarakora subscribe utarakora sabone turagukangurira gukora subscribe kuri YouTube channel y'abazatwa TV mukaba umuryango mugari nkuko dukunda abantu bamaze kubitwereka ndetse n'uburyo badukurikira waba ufite icyifuzo cyangwa se kugisha inama dore ko ibintu dushingiyeho ni ubuvuzi bw'ibimera urukundo mukubaka umuryango bagira amakimbirane kugira ngo amahoro aboneke ku bantu babana ndetse wenda tukabagira n'inama z'uburyo munashobora gukora akiteza imbere haba mu mishinga tukabarangira n'ahandi hose umuntu ashobora kubona ubuzima mu mikorere dore ko ubuzima nibwo bwa mbere bujya utariho udafite ubuzima udafite icyo gukora utinjiza utabona amafaranga nta buzima ubufite ubaho mu buzima bwo kwifuza ikindi ukabaho mu buzima bwa gitindi rero iyi channel y'abazatwa TV yaje kugira ngo ibafashe aho dukoresha ibimera gakondo uyu munsi twabateguriye ibimera bitanu bikora ibitangaza ku buzima bwa muntu haba mu buzima bwo kwirukana imyuka mibi ubuzima bwo guhamagara amahirwe cyangwa se ku muntu ugira ijisho ribi ryo kurebwa nabi ugasanga ntabwo akundwa kandi rwose ari mwiza ndetse akaba afite akazi ariko agakora ntibigende ibi bimera bitanu ubikoresheje ntakabuza mu buryo turakubwira ugira impinduka mu gihe gitoya na kindi rero usabwa ni ukudukurikira kuri YouTube channel yacu waba ufite igitekerezo ukaduhamagara kuri za nimero zacu z'akazi 0788 2057 77. Ibimera rero twabateguriye turagenda tubabwira kimwe ku kindi nk'uko ibi bimera twe mu buvuzi bwa gakondo bisanzwe bifite izindi ndwara bivura ariko yewe unabikurikiranye mu biganiro twagiye dukora twagiye tubivugaho nkaho twagiye tugaragaza umukunde ni ibishyimbo biribwa cyangwa se bishobora umukunde ni icyatsi gifite cyera ibishyimbo biribwa aho ngaho bikoresheje nk'ibiribwa nk'ikiribwa ariko cyangwa se isombe kuko nazo ziri mu byo twavuze nabyo nazo ziraribwa nkaho twagaragaje ko bujya isombi
ku bantu babura bagira ikibazo cyo kuba babura umunyungugu wa feri, aho tubagira inama kuzikoresha, cyangwa se ku bantu mujya mubona barwara akagira uruhu rufite amabara, bari abantu mu bugeni ama tubagira inama yo kurya isombe cyane, kuko hari video twakoze tubabwira ubundi umuntu urwaye yirandwara mu Kinyarwanda tuyita urubara, ibyo ashobora gufata harimo imbuto, hakabonekamo n'ibihaza, hakabonekamo n'izi sombi. Aha ntabwo twashatse kubabwira uburwayi zivura muri rusange, ahubwo twebwe twashatse kubabwira uburyo ibi bimera bikoramo bigakora umurimo twakwita nk'igitangaza ku buzima bw'umuntu. Mwabura buryo twababwiye mu kwirukana imyuka mibi, kuzana amahirwe, amashaba, cyangwa se guhindura izindi mbaraga zidasanzwe, kurebwa nabi, kwangwa ku kazi ugasanga barakwirukanye nta mpamvu, yewe ni wawe ugasanga hari nk'imyuka mibi ibasha kugutera, cyangwa se waba mu buryo bwo kurota, cyangwa se mu kindi kintu gituma ubuzima bwawe butagenda neza. Rero twabateguriye ibi bimera bitanu, ndetse dushobora no kuvugana bitandatu kuko Imana yaduhaye uburyo ijya idusurika twereka uko ibimera bikora umunsi ku munsi. Nyakindi rero uradukurikira. Aha turahera ku kimera bita rwiziringa. Rwiziringa murayizi, ni ikimera ku ruhande rumwe iyo ugikoresheje neza ubuzima bwawe burahinduka, haba mu gukundwa, haba mu kwirukana imyuka mibi kuri wowe. Ikindi kimera rero ni isombe, nk'uko twabibabwiye nabwo turababwira uko mugikoresha. Wowe rero uzagenda ufate iyi rwiziringa, nurangiza ufate amababi mu kiganza ni nk'umukamato. Icyo uzakora, uzagenda mu gitondo cyangwa se nimugoroba ufate amazi litiro eshanu, nurangiza ya mazi uyasengere, numara kuyasengera wiyuhagire. Uzafata bya bibabi ubivugute muri ya mazi yawe, ububonye umuti wiyuhagire. Tuzakora mu gusenga ushobora kuvuga ngo iyi ni rwiziringa rwose, amafaranga nyiziringeho, abankunda banyiziringeho, abanzi banje ndabirukanye, mbirukanishije uyu mwuka wa rwiziringa, kuko rwiziringa igira imbaraga za rukuruzi. Aba ariko inkururira abankunda, aba ariko inkururira amafaranga, yirukane abanzi banje ku buzima bwanje. Kagaruka ukagenda ku isombe. Isombe nazo nuko, uragenda ugafata isombe, ugafata ibibabi birindwi. Ibyo bibabi birindwi ubyoga iminsi itatu yikurikiranyije. Mu gitondo cyangwa se nimugoroba, tukwibutse ko mu koga woga rimwe mu munsi. Ikindi ukirinda kuba wagenda umaze koga ugahura n'abantu ukabasuhuza, cyangwa se ugasohoka ukarenga amayira abiri iyo umaze kubyoga. Ahubwo ahangaha urumva ko n'ubundi kugira ngo utaza kwica umuti wawe, ubundi ubyoga mu masaha ya nimugoroba utashye uvuye ku kazi, nta wundi muntu uri bwahure nawe. Urabona abantu bababiri waho ngaho basuhuza abantu, abarozi, imyuka mibi bari gukora bimwe, abasambanye, abibye, abagize ute. Abo rero iyo ubasuhuje umaze gukora uyu muti wawe, bahita bawica. Bahita bawica, warangiza ukavuga ngo bazatoha, ngo nta muti yaduhaye, ngo yaradutuburiye. Oya, twe dufite ibihamya simusiga ko hari abagiye babikoresha rwose bikagenda neza, kandi natwe twarawukoresheje. Impamvu ubu ngubu ubona ibintu biba byarahindutse. Yego, icyo usabwa ni ugukoresha izi nama tuba twakugejejeho. Numara gufata ibibabi by'isombi rero, tukubwiye kuzakoresha ibibabi birindwi ukabyoga iminsi itatu yikurikiranyije, udasiba kandi ubisengera masaha y'umugoroba. Tukwibutse ko irindi banga
bisubiremo ngo irindi banga ubu ugomba gukoresha amazi y'isoko utayabona ukagenda ukagura amazi ya Nili ari amazi ubundi aba yaravuye ku soko akaza afunze nta wundi muntu uwo yakoresheje mujye muramenya gutandukanya ibintu ubundi hari ajya bavuga ngo hari igihe inzira zose atari nyabagendwa buriya ntabwo wagenda ngo uvogere ikigo cya gisirikare uko wiboneye uri umusivile ngo ni inzira wahati baba nangaha rero ntabwo amazi yose uzapfa kugendura ruza amazi yayandi nga ziriwe zirimo zishoka amwe ihene ziriwe zishoka amwe biriwe bafurira mw'ibyahi nurangiza ngo wabonye amazi y'umuti oya amazi ugomba kugenda ugashaka amazi y'isoko na amazi aba arimo imbaraga amazi y'umugisha warangiza utayabona ukagenda ugashaka ari amazi ya Nili cyangwa se ya Rwenzori ari amazi nyine aza mu makarito afunze ari amazi aba yaragiye ava ku masoko ari amasoko nyine nk'uko ujya wumva njya numva hari abavuga ngo amazi yazamuzamu amazi ya hehe amazi akomeye nyine amazi afite imbaraga zibohora ntega ntiyayandi n'ubundi bari abarwayi bajyaga kwikubitamo bagahita bakira nuko rero ayo mazi kwa turu yaraturutse kure arimo ubwiza bw'Imana niyo mazi ubu ugomba gukoresha icyakora nawe ushobora kutayabona kuko abantu twese ntabwo ariko tureshya haba hariho na rubanda rugufi ya kandi Imana yivura ntabwo ireba ku butoni ntireba ku bukungu wowe utabona yari amazi ayo bura bwo kububiri tuvuze wagenda ugashaka amazi okay ya rubine warangiza ukashyira muri kaka jerekani cyangwa se turatuntu mubikamo upfa kubika litro eshanu ukayabika amasaha 12 ntihagira undi muntu yakoraho kuko umuntu wayakoraho nawe wenda arahumanye cyangwa se afite imyuka mibi rero urayabika rwose ukayacungira umutekano mu masaha 12 warangiza wowe aba yavuyemo umwuka mubi aba yavuyemo imbaraga z'umwijima ubundi ukayavanga na wa muti wawe tugiye rero ku kimera cya gatatu twari tuvuye ku kimera cy'isombe kugikoresha iminsi itatu wikurikiranyije noneho hakaba hasigaye indi minsi ine iriya minsi ine yo nta kibazo ushobora gucagaguramo ukajya woga umunsi umwe ukongera ukoga undi munsi wasibiyemo undi muri ya minsi ine noneho ahangaha isombe ubu yirangije rwose ugenda ibibona ibintu bihinduka isanzu ziwarotaga kwa kubura amafaranga bwa bukene ku buryo utangira kubona imiryango yo gukora hari n'uburyo umuntu aba ari aho ngaho ukagira ngo nta mutwe cyangwa se nta bwonko bwo gutekereza afite ari umuntu uraho wibereye nk'ikidebile nk'umuntu uraho mu gicuku kugira ngo utekereze no kuba wavuga atari kuwagera ku muhanda cyangwa wajya gushaka kanaka byanze rero ahangaha buri ikintu kizakubwira ko ibintu byatangiye guhinduka kuri wowe igihe uryamye cyangwa se igihe ushobora kuba uri iwawe ushobora gutekereza utari ko kumva nk'igitekerezo kiraje atari ko wakora uyu mushinga cyangwa se uwavugisha kanaka cyangwa se wajya gusura kanaka utangira kumva muri wowe hari imbaraga zikurimo zigukoresha ziguha igitekerezo nicyo kikubwira rero ko kuri wowe ubuzima bwawe bwahindutse noneho rero imyuka mibi burya itera kwinshi kuriya uburyamye ukabona inzozi zipfuye cyangwa se ukumva amajwi cyangwa se ukumva ufite wifitemo ikintu cy'ubunebwe hariya ni imyuka mibi tuma wumva utakora ni imyuka mibi ububona imeze nk'ikuziritse rero irukanisha cyangwa sifungura iyo minyururu ukoresheje ibi bimera cyo kimera cya gatatu ni umukunde rero uburyo ukoramo ni ikimera iki kimera cyo kiratangaje kirimo imbaraga wagira ngo ni maji ugikoresha mu rukundo bamwe babuze urushako bamwe bangwa bya hato na hato bamwe usanga yabonye akazi ejo ugasanga yagambaniwe iki kimera gikoreshwa mu bucuruzi
kikakuzanira abakiriya. Niyo mpamvu iki kimera rwose wowe unyumva kuri bazatoa TV nakugira inama yo kugitera iwawe ntikikahabure. Yego. Kikimera nacyo uragenda ugafata aramababi, wamara gufata aramababi ubuka yavuguta ufata byensire umukamato umwe nubundi ukajya woga nyine naho woga iminsi ushaka. Singombwa koga buri gihe ariko ukikimara kucyoga ubuzima bwawe burahinduka. Niba ari ikintu wari urimo gukora gitangira kugenda urimo kureba. Tukubwire ko iki kimera ushobora no kugifata ukagesyamo agafu warangiza akagafu ukajya ukisiga mu mavuta wigende ku rugendo rwawe ukisiga uziko uri bwahure n'umuntu ukunda wanashaka ukawakimugaburira mu byo kurya rwose. Ahangahaho benshi bagikoresheje cyangwa mwe muzagikoresha muzambwira uyu mukunde umva izina nawe. Mu Kinyarwanda bajya baca umugani ngo izina ntiryo muntu. Uzarebe iyo umuntu bamwise ngo ni nta mwete, usanga tu ibintu bye byose ubona ari umuntu uraho ukora akururuka. Ariko iyo murabizi abankurikira bumva ururimi ndi mu kuvuga, ariko n'abatarwumva namwe wanyu hari uburyo mujya mubona ibintu bimeze. Rero ahangaha nge bazatoa TV nabateguriye uyu muti kugira ngo mbahuze n'amahirwe yanyu mbungure ubwenge maze ibintu bihinduke kuri mwebwe. Icyo usabwa ni ukumpamagara ukeneye ko wenda nagufasha mu kukugira inama cyangwa kugusobanura neza ukuntu ibintu bikorwa. Kumpamagara kwa ziriya nimero 0788 2570 77 ugakora subscribe ku nzogera ikindi ukawasharinga tubabwire ko buriya rukuna imana ifasha akenshi cyane umuntu. Ariyo mpamvu gukorera imana wayikorera mu buryo bwinshi cyane kandi nayo yaguha imigisha mu buryo bwinshi bitewe nuko ubanye nayo. Fata iyi video niba iki uyu muti ubona ari umuti w'ingirakamaro kuri wowe cyangwa se ukabona imana iragukoresheje urawubonye kuri YouTube. Haba hariho ibiganiro byinshi cyane ariko wowe imana iguhuje na channel yacu ikunguye ubwenge wibwiherera nagenda ubuhereze n'undi muntu kugira ngo nawe yigeragereza amahirwe maze uzarebe ukuntu imana iza gufasha nawe kuko ntabwo wabyihereranye, ntabwo wafashe ngo ugundire umugisha wewe nyine, ahubwo wawugejeje ku bandi, watanze, wafashije kandi ufasha icyo ufite. Nubwo bigusaba imbaraga nyinshi cyane, yewe ntibigusaba n'amafaranga menshi cyane, kuko gufata ko karinki konyine ukagahereza umuntu ufunguye byinshi ku buzima bwawe. Tugiye rero ku kindi kimera cya kane ego kibasha gukora amahirwe yewe kikanirukana imyuka mibi ku buzima bwawe, kikamera izindi mbaraga z'umwijima ku buzima bwawe, kikakuzanira amahirwe ku buzima bwawe. Ikimera bita indimu. Iyi ndimu no mu buzima busanzwe twayivuzeho ni indimu usanga ikoreshwa mu kumira iyindi myuka mu kwica ayandi maside. Uramutse hari aside zindi zikuriho cyangwa se wakozemo cyangwa se mu kwica izindi bakteri zaba ziri kuri wowe cyangwa se no ku bindi bintu. Aho nababwiye uburyo ki indimu ushobora kuyikoresha urimo gukoropa iwawe niba ari udukoko tugapfa cyangwa se niba ari ama insecticide agapfa, yewe no kuyoga kuyikaraba cyangwa se ukayikoresha ahantu ufite ibiheri cyangwa se udusebe ku mubiri wawe. Iragenda igakamura ikica utwo dukoko tuba turi aho hantu. Rero iyi ndimu weho uzagenda uyifate uyivugute mu mazi
wakamura watonura bira bishishwa byose nta kibazo ni umuti nurangiza kwivuguta mu mazi uri bwoge uyifate uyisengere uwoge nankubwire ko iyi ndimu mu mubiri usanzwe ubundi dusanzwe tuyikoresha mu kunywa icyayi indimu igorora imihogo iyo ufite mu mihogo hatameze neza umyanya mu mekero indimu iragufasha wayivanze n'ibindi aha tuvuga turavugaho ibintu bikeya kuko twe turimo kuvuga umuti ubasha gukoresha imyuka mibi amashaba amahirwe akaza cyangwa se ijisho ribi kurebwa nabi kwangwa bikavaho ntabwo turimo kuvuga uburwayi bumwe busanzwe ahubwo turi kuvuga uburyo ibi bimera bikora nk'ibifite imbaraga zidasanzwe uzakoresha indimu rero mu koga ubundi wewe kamure uvange na ya mazi ugiye koga nurangiza woge wigendere tukubwira ko icyo ugomba kwirinda gukoresha isabune igihe uri koga iyo ufite ico bisanzwe koga bisanzwe ubanza koga amazi arimo isabune warangiza wajya kwinyuguza ukaba ariyo winyuguza wa muti ya mazi yawe avanzemo wa muti kandi kirinda gukaraba kindi tugiye kubabwira ni umunyu w'inyanja nkuko mu busanzwe dusanzwe tubabwira uyu munyu ukoresha mu gusukura iwawe inzu igihe wendi inzu yawe itameze neza utekereza ko yaba irozwe aho tubabwira kugenda ugafata amazi ugakoropesha hari iwawe mu nguni enye z'inzu warangiza ugakoropa usohora kandi tukwibutse ko ugomba gukoropa uhereye inyuma mu gikari usohora imbere warangiza ukavuga ngo ndakoropye ndirukanye imyuka mibi yose y'umwijima iri muri iyi nzu iwanje rero kuri wowe ufata uyu munyu ufata ya mazi nakubwiye ukagenda ukayasengera wamara kuyasengera n'ubundi ugashyiramo wa munyu ntushyiremo mwinshi ugashyiramo akayiko gatoya kamwe ko duhesha umwana umuti cyangwa se igikoma cyangwa se icyayi ugashyiramo muri 5 litre ubwo ni litre 5 warangiza ukoga rwose ugasanga amahirwe iterambere birimo kugenda bigusanga aho kugira ngo wowe ubyirukangeho aha twari turi ku ngingo ya 5 ariko nababwiye yuko rwose mfite byinshi ngomba kubabwira ngiye gushyiraho ndi ngingo ya 6 hari ikintu bita ibibabi by'ibishyimbo biraye ibibabi by'ibishyimbo bya ruzungu bajya bita bamwe ngo ni bya ruvuna inkingi ya muraza kubona amashusho yabyo ahangaha kuri screen ibi bibabi iyo byoze bihindura ubuzima bwawe bikazana ubukire kuri wowe ukaba umukungu ugatera imbere yewe ikintu cy'imyuka mibi amahi kikava kuri wowe ukagira amahirwe ndetse n'iterambere ikindi gifite akamaro cy'ingenzi urubahwa iyi bibabi urimo kubikoresha ahantu hose ugiye usanga baguha icyubahiro murabizi hari igihe abantu tujya mu bukwe rwose ugasanga baraguhigitse ujyanye n'umuntu ukabona niwe bahaye bujya uri muntu abafite ibanga mwese mwatumiwe ariko mwarahawe na invitation zimwe ariko ugasanga uharagiye bamwitayeho uwo ukamera nk'utatumiwe ariyo mpamvu tubabwira ngo igihe uzabona ufunguye iduka hariya ukabona urimo gucuruza birimo kugenda undi we ntibirimo kugenda we bitagenda jya wibaza atariko kubera iki turi ku isoko rimwe uyu akaba afite ibicuruzwa nk'ibyanjye akaba ari uri gucuruza bimeze bite mwanaranguriye hamwe munagurisha iri ikindi nuko uzanagerageza no kugabanya ntabwo bazakugurira ahubwo rigombye ibintu byawe hamagara bazatoha nkubwire ibanga kurikirana YouTube ya bazatoha umenye iby'abandi bagutanze ntakindi rero ni uguhamagara kuri za nimero 0788 2020 ubundi njye bazatoha TV nkakugezaho imiti itandukanye imiti ihindura ubuzima bwawe dore ko ni imiti ushobora gukoresha kandi ukayihuza no kwizera kwawe Imana ikaza igakorera muri ibyo bimera yaremye kuko niyo yabiremye kandi ibirema kugira ngo bigire akamaro
hano ku isi tuvura indwara zitandukanye harimo indwara z'amarozi hakabamo indwara z'umwijima hakabamo impyiko ikindi dufite uburyo dusuzumamo umuntu akamenya amakuru ye yose y'umuryango we atayavuze akamenya umugirira nabi umuroga ese biterwa n'iki ukamenya niba ari za karande niba ari za nyabingi niba ari ibitega yewe tukarutsa n'amarozi amwe y'amatamikano rero tubashishikariza kandi tunababwira kutugana nta kindi bisaba ni kuba wowe rero Imana yagufunguye amaso ikakwereka umuyoboro wacu ukaduhamagara ubundi tukakwakira ukagirirwa neza ukabona uburyo Imana ikora turabakunda cyane rero mwe mudukurikira munsi ku munsi murakoze nshuti za kadasumbwa.